z'ikiri yagiyeyo ngo gusaba imbabazi ahubwo nkabona byabaye impaka ndende n'induru no gusebanya none se umuntu ajya gusaba undi imbabazi hejuru y'imbabazi ugatangira ugasebya uwo wagiye gusaba imbabazi yagiye kumusaba imbabazi ariko akajya musebya ngo yagiye gusenga ngo akabona ngo bamugiye basohora mu nsengero Bowazi ngo ibiki n'ibiki biriya ni ibintu ega iki kibuga abantu bazirangiza sibyo iki kibuga abantu batahamagawe n'Imana bazirangiza bazivanga birangiza ureze kere yaje ari umuhanuzi ahanura kerekana iby'ibigori akajya mu butaya agahanura ahashingiye canu rero ntabwo yabaye niba ari umunyamakuru niba tuza kumufata nk'umunyamakuru ntabwo tubizi niba tuza kumufata nk'umunyamasengesho nitumuze niba tuza kumufata nk'umusesenguzi ntabwo nitubizi niba tuza kumufata nk'umunyamagambo nabwo nitumuze sibyo ubundi aba bahungu bavuka mu itororo ryiza rya ADEPR ryarizwe wumvise ADEPR yabahamagaye ikabashyira ku murongo ikabatenga cyangwa ikabahugura kimwe muri bo bakajya ku murongo abakristo ba ADEPR bari gusebanya kuri YouTube bari kuzana ibintu by'amagambo ataryohe isi n'amahanga ADEPR nibahugure cyangwa se ibacyaye cyangwa itangaze yuko ari abantu bari kuri YouTube gusa iyo waje kuri YouTube uri umuhanuzi urakomeza ugahanura iyo waje ubwira abantu ngo ayidigire mini digi urakomeza ukabwira ngo abantu ayidigire mini digi gukira ni nonaha kubohoka ni nonaha gutanga ituro ni nonaha kuva mu byaha ni nonaha kuzura umwuka ni nonaha kwivangira rero ni iki ni ukuva mu murongo wishyizemo wari urimo abantu bakumenyereyemo ukajya ku murongo abo ba Karosi niko bari bameze Karosi ni umuntu uyobora icyumba cy'amasengesho yabora icyumba cy'amasengesho abantu bakaza gusenga bakabohoka bagakira bagakizwa ariko ejo bundi twagiye kubona tunatangiye kwadukana ibintu byo kuba umusesenguzi no kujya mu bindi no gukompeta n'abandi n'ibyabaye yasubiye mu cyumba cy'amasengesho mu cyahafi hamwe asengera agahamagara abantu akababwiriza byaba na ngombwa akazashinga itororo bikamenyekana ariko akava muri ibyo bintu none se ubutumwa bafite Imana yabatumye kumenya ba Imana yabatumye ntabwo bisabaga ubuganga ngo bamenye utwite n'udatwite nta nubwo bize ubusesenguzi wumvise ntivuze ko umuntu atatanga ibitekerezo byiwe ariko biriya ni ukwitesha agaciro bikwizimya kuko iki kibuga nicyo kibatunze iki kibuga nicyo abantu babaziho ha iki kibuga niyo business bafite wumvise bafite niho bakorera ibikorwa byabo bya buri munsi bikwizimya rero bira rero ntabwo ari byo nta nubwo ari kuri yabasaba imbabazi iyo umuntu agiye gusaba imbabazi ufunga umunwa ntabwo wonye ngo ariko ngo ndagusaba imbabazi ngo nugo umumvugisha ngo ndavuga na bya bindi na bya bindi na bya bindi yewe biriya mbona byarambabaje cyane byarambabaje cyane ariko mbirebye mu mwuka mbona ko Bowazi azakomera mbona ko Bowazi azakomera buriya iyo ukoze Imana igukoreye igitangaza abantu bagasakuza iyo bukeye Imana igukorera n'ikindi ahubwo nawe icyo namubwira sibyo niyuba ku rugo n'umugore we ategura ubwo ashobora gukora ibiganiro neza agabanye social media sibyo kuko yaba ari Ezekiel Bowazi nta musada akeneye kuri Ezekiel nta musada akeneye kuri Karusi abukiza ntabwo bwiyitirira imirimo ya Yesu ahubwo bufata ya mirimo yakozwe bukizera ko ari Yesu wayikoreye aho igitangaza cyabereye usanga rero ubutumwa buri kuvuga muri no misi ni ubutumwa butakiza umuntu buvuga umugisha buvuga ko abantu bakora ibitangaza burimo ibitangaza bya pirate bitari originari mbese byo kwitirira abantu kugira ngo abantu bakore hiti ariko nta kibarimo ubutumwa bukiza rero ni ubutumwa buvuga ku rupfu rwa Yesu Kristo no kuzuka kwe kuko mu muzuko wa Yesu twakize ibyaha mu muzuko wa Yesu twabonye insinzi mu muzuko wa Yesu abanyabyaha niho bazukira bakabona ubugingo mu muzuko wa Yesu niho harimo byose ubutumwa rero tukwire kubwiriza abantu ni ubutumwa bw'imbabazi zibonerwa muri Kristo Yesu nkuko yavuze ngo umuntu nakuhemukira mubare 70 ubutumwa bukiza ni ubutumwa bwo kubwira abantu ku Imana ibabarira ibyaha ku Imana ikiza indwara ariko byose iyo mirimo yose igakorerwa muri Kristo Yesu abantu batayitirira kandi kigaragara nuko abantu igice kinini cy'abantu bakoze b'Imana bari kufata imirimo ya Yesu bakayitirira ubwo abenshi gitangaje
bigitira niyo mirimo y'Imana banabeshya abantu habaye mu tekniko amamugani nkuko mwari mu bigarutseho tekenike nyina abantu bari kuzikora nukora tekenike kugira ngo ugire hiti uzagira hiti ariko hiti yawe izarangira nabo kuko Imana yira kwihorera ugakora ugapanda ukiruka ariko yafunze buriya nta muntu wafungura ntibazakubishye Imana irafunga tekenike zawe zikanga huko manze hose yakanga aho wanitse izuba rikanga kuva aho uhinze imvura ntigwe yafunze nta muntu wafungura ariko nanone isaha yayigeze igiye kuguha umugisha ibintu byose birikora bikagenda neza ni nayo mpamvu mvu rero hadakwiriye kubaho ibintu byo kwiyitirira ibintu ibyo biri kubaho ugasanga abapasteri mu nsengero bari kubikora zitandukanye no mu Rwanda byarahageze byari bigwiriye za Uganda za Nairobi za Tanzania mu bihugu bitandukanye ibugandeho ni byinshi Nigeria byo byabaye nk'akazi ikinyoma mu murimo w'Imana mu kwiyitirira ibitangaza bya Yesu ikinyoma mu kwiyitirira gukiza kwa Yesu aha abantu bagura imbago mu nsengero abandi bagashyiraho iperereza ry'abasore n'abajeni birirwa mu ngo kubigwashwa no gukontura bagashakisha iranga muntu yawe banyuze ku mbuga nkoranyambaga bakamenya nyoko kubyara bakamenya so bakamenya umugore wawe bakamenya amazina y'abana bakamenya aho utuye bakamenya aho ukorera bakamenya ibibazo uri mu rugo rwawe bakamenya izina ry'umuturanyi wawe ku rupangu mukurikirana hanyuma bagakora operasiyo zo kurarika abantu baje gusenga mu rusengero bakakurarika ifoto yawe bakabayifite bakaba bayishyize muri mashini bamara kwishyira kuri mashini ukaza gusenga akaguhagurutsa atumva uko Imana ivuga ati we witwa Rubeli so yitwa gutya umugore wawe witwa gutya mbonye umugore wawe agiye gupfa kandi umugore wawe yitwa gutya ndetse ugiye kumwica ni umuturanyi wawe utuye ahanaha mu kagara kanaka mu nzu yawe imeze gutya wumvise mu nzu yawe imeze ufite umwana uyu n'uyu agiye gukora gisida ariko ari ibintu afite muri mashini by'iperereza byakozwe n'abantu birirwa baneka mu ikaritsiye usanga abapastori babyubaka bagahenga kandi ndakumenyesha ko urutonde turarufite hano mu mugi rw'abantu bari gukora gutyo ibi mbivuga tubivuga tubizi ko biri kubaho abo rero yasa nyina abandi bagakoma mashya ati pasteri wacu ni igitangaza n'umuhanuzi ahubwo ari umupagani wujuje ibyangombwa by'ubupagani hari umusatanika ari umwiriminate wumvise mbese nta nubwo wamwita eliminate ntiwamwita n'umusatanike ahubwo nibandi nibandi ningegera nisarigoma kuko ni umwuka wa kibandi wagisarigoma ni umwuka wa kibandi ni umwuka wa tekenike ni tekenike z'amabandi byo ni ugukina urusimbi ni ikibiriti n'ibindi ina kazungu byabi ningwa kazungu kera nacangaga kazungu narare nzi guca akazungu narare nzi no gukina ikibiriti kuri yabibishaga abantu ikibiriti ukagicamo kabiri ugashyiramo imyambi hamwe ukamufungura ati tombora ati nutombora ndaguha ukamufungura hatariho ntarabukwe ibyo rero nabyo ni ibintu numwuka wa kibandi abo rero usanga ikibazo bari muri abo nibo usanga bafite abantu benshi mu nsengero kandi disi haraho nagiye wumvise haraho nagiye kubwiriza ugasanga hicayemo n'abayobozi hicayemo abapolisi abasirikari basengeramo abagore babo mu nzego za leta umuntu akababesha rwose imyaka itanu bakemera ugasanga nibigabo biraho mu rusengero by'ibiofisiye baba ofisiye, baba sirikare, baba polisi, abagore babo, abakozi babo, bamama babo, umutipe yarubatse urwego rwo kubabesha kandi muri bwa bwenge bize ku makosi batanavumbura ko umuntu ari umunyamanyanga. Bose ujya kubwiriza yo kandi ubizi ko umuntu ari umunyamanyanga kubera iki? Kiwe nyine njya kubwiriza yo nomboye nkabonaho mbwiriza mvuga ukuri kwanjye nkigendera gusenya sistemu y'umuntu uri. Jewe nabibona kuko ndi umunyamwuka. Ariko bashobora kutabibona ega ubuhanuzi nabwo ivuga butumwa hari igihe umuntu aba yarubatse urwego abantu bamubona nk'umukozi w'Imana kuburyo n'amanyanga yakora n'ibindi yakora bitakumvikana imbere y'abantu n'urwo rwego yubatse nyine
rw'uko ari umuntu nyine uraho ukora ibitangaza ukoreshwa ibitangaza ku gutabivugura utagira kubigenza abantu badukurikiye bari kumva kino kiganiro uko byagenda kose nimba navuga ko kiza kubafasha simbizi nimba hari waza gufashwa nacyo umuntu udukurikiye bene nk'uwo muntu wamubwirwa n'iki wabwirwa n'iki abakora batyo twese ntabwo twaba abanyamwuka birumvikana ariko reka tugenzuze n'umubiri uwo muntu wamubwirwa n'iki ega wumvise ese kugira ngo umwuka wera amanuke mu materaniro Imana igiye kuvugana nawe ikubwire nomero yawe yiranga muntu umwuka wera yabahishuye nomero yawe yiranga muntu kugira ngo imariki ngaho nsobanurire ngwe witwa Rubera guhagurukije mu rusengero nomero yawe ni iyi niyi telefone yawe ni iyi niyi akagarutuye munaka numwirondoro se wo kwa fere sociale mu murenge ugiye gusaba ibyangombwa Imana ntabwo ivuga gutyo nikora gutyo ayo ni amaranga mutima y'abantu uro ntiwapfa ku ntiwapfa kumumenya abo bahora bahanura bimwe ibitangaza biba mu rusengero rwabo biba ari bimwe n'ubuhanuzi bahora na bugenda mu cyerekezo kimwe abo ngaba imana yabo bakorera ntigirakara ntigirakara ntivuga ibibi ivuga ibyiza kandi hari igihe imana ivuga ibibi hari igihe imana ivuga ibibi kuko Yesaya ntabwo ariyo Nehemia Yeremia hari igihe Yesaya avuga ngo igikombe kizuzuzwa ahagoramye hazagororoka ariko hari naho umuhanuzi anura ati nimwanga kwihana inkota y'Uwiteka izabajya abo bahanuzi ntabwo bavuga ibyaha nushaka kugira abagore batanu barakubwira ko nta kibazo bitakubuza ijuru nushaka kugira abagore 12 barakubwira ko kunywa inzoga nta kibazo kunywa ibitanyobwa nta kibazo kujya muri kadaraka ukabyina nta kibazo kwambara ubusa kwihindura uko ushaka ibyo nyine bafite ubuhanuzi nyine bujyanye n'ibyo bajyana Imana yabo ntiyihanisha ibyaha Imana yabo ntiyihanisha ibyaha ntifuhira ibyaha ntigira gute ntirwanya ubusambanye ntirwanya ubusinzi ntirwanya ubuhehesi ntirwanya kwiba wumvise ivuga umugisha ivuga visa ivuga amafaranga ivuga amamodoka ivuga amakamyo ivuga inganda ivuga indege ntivuga kwihana ntivuga kwihana ikindi kizakura kizarangaho sibyo imbaraga z'umwuka zihakorera imbaraga z'umwuka zihakorera ziba zikorera mu ntoke zabo bafite imbaraga gutunga urutoke ukitura hasi afite uburyo agira akarenge gutya akanyeganyeza akarenge ukagwaho yerekeje akarenge afite imbaraga wumvise bafite imbaraga imbaraga z'Imana yabo zibatura hasi bakaruka mu rusengero bakanyara mu rusengero bakazigaraguramwo wumvise aho umugabo aza gusenga yambaye ikote bakamutungura utoki akikubita hasi akinyarira mu rusengero bakamutwikira nk'intumbi kandi ari muzima imbere y'umugore n'abana izo aho rero ntabwo ari byo Imana rero nyamana ntitura abantu hasi ntigaragura abagabo bambaye amakoti umwuka we riyo wambaye ikoti white nziza y'umweru Imana imenya ko umwuka amenya ko wambaye ikoti iyo wambaye umushanana amenya ko wambaye umushara kuko Yesu yaravuze ngo ni umwuka w'ubwenge n'umwuka w'ubuhanga n'umwuka w'imbaraga umwuka wera nk'amazi umwuka wera nk'umuriro wumvise n'umwuka wo kujya inama n'umwuka w'imbaraga urumva ayo ni amazina ya mwuka wera mwuka wera rero nk'umwuka w'ubwenge ntabwo atura abantu hasi ngo abagaraguri hasi gutya n'umwuka ufuha urusengero uzabamo imyaka igashira ari ibiri ari itatu ari n'itanu utarumvise umwuka fuha hari igihe umuntu umwuka wera amanuka mu rusengero wumvise akavuga ati nimwiha n'ibyaha byanyu ubusambanyi bwanyu bwarazamutse bugera imbere yanyu nimureke ibyaha mu nkorere byaha byanyu byaranukiye umwuka akamanuka afuha yihanisha abantu ibyaha ikindi kiranga muri izo nsengero hahanura umuntu umwe ubifitiye ububasha gusa
muri izo nsengero nuhagera nyine ukahicara hahanura profete nyine wabisigiwe nta wundi wahaguruka vuge ku Imana iravuze niwe munye impano wenyine niwe munyabitangaza wenyine niwe munye impano wenyine niwe munyabitangaza wenyine niwe wasizwe wenyine nuhanuye unaramutse utangiye kuzuzwa umwuka wera kugira ngo uhanure baragucecekesha rakuzimisha kucya kuzimya agucecekesha kugira ngo utavuga uhereye ku manyanga ye utavuga uhereye ku byaha bye cyangwa se utuzura umwuka yero ugasimbuka ukamwambura ya computer ya machine iri imbere ye ukasimbuka umwuka yabikora hagasimbuka ngo siri ibintu biri mu hano wirirwe ubeshya abantu usanga ari guhanura wenyine usanga ari uvuga ku rurimi rwe wenyine usanga ari gukora ibitangaza wenyine kandi biraba ngo umwuka wera yaramanutse amanukana n'impano z'ubugo bwose kandi aho umwuka wera utari abantu bigira ibyigenge ikindi nyine muri izo nsengero nyine ni nsengero nyine iyo profeta hari baza gusenga kuko basenga profete basenga poso waho basenga profete waho iyadahari ntabwo baza gusenga usanga rero babaza bati yaje gusenga yaragiye iyo yagiye hanze aho za Nigeria kugura ikiro cy'umwuka cyangwa se ayo mavuta bajya kugura abakristo ntibaza gusenga nta wundi bemera babemeru ikindi usanga yarisha ibitekerezo byabo baba bari connection imyuka mibi y'abadayimoni y'abadayimoni kubyo ibyo bavuze nyine baribwiriza abantu bakabona bakora ibintu bagira ngo ni imbaraga z'umwuka yera zibikore ariko ari imbaraga ziri satanike zibibategeka handi umuntu anakubwira ati tanga ibyawe izo nsengero zirimo umwuka wa satani wo kwitanga cyane atari ukagira ngo abantu baratanga kubwo gukunda Imana bagatanga ahubwo kubwitegeko ry'imyuka y'abadayimoni ritari ry'umwuka we gukompeta niba umuntu atanze imodoka n'undi aratanga imodoka niba umuntu atanze amafaranga n'undi aratanga amafaranga kandi uko barushaho batanga nabo niko barushaho binjira mu zindi system nk'uko umwuka duha ubwenge bwo gukora ni nako satani aho umwuka mu bantu bamukorera wo kwinjira mu zindi mbaraga zo gukora reka nizere ko gahunda zimeze fresh nizere ko amahoro nta kibazo na kimwe gihari natwe nuko gahunda zimeze turakomeye turashima Imana ni Baraka TV kuri screen zacu turi hano ku Gisozi kuri Yongwe TV na hano ikorera turi kumwe n'umunyamakuru wa Yongwe TV tujye kagame aposa muraho neza uraho neza Albert amina murakomeye turashimira Imana yo mwijuru yuko iturinze tubanye nayo kandi itubeshejeho neza mu bwami bwayo dufite amakuru yuko itazatureka bifite amakuru yuko itazajya kure yacu kumwe wa muririmbyi aririmbye ngo ntabwo izaduhana ntizatureka iraduhetse mu mugongo wayo kandi ubwo itimanye umwana wayo ikamutanga ku bwacu dufite amakuru yuko izamuduhana n'ibindi byose rwose telefone mba narebye nkujya yibuka mbere utagira telefone telefone nazitanze Kigali telefone nazitanze Kigali bizitwaga tuvugane zaje ndi I Kigali ndi umusiribateri mba muri geto mu Bigogo yangahe batari banga yoga yabirindwe hatembera nyama tujye nararaga mu kazu k'amazi nacuruzaga amazi ku kazu k'amazi mu Bigogo fite umuntu ncururiza amazi sewe ntacyo utakoze uzikurara mu kazu k'amazi amazi agapfumuka nijoro ye baba we mu kazu k'amazi niho nararaga ko mu Bigogo ku kagari ka Bigogo nayacuruje imyaka ibiri mu gitondo nyine nijoro amazi agapfumuka urumva mu kazu k'amazi haba hatose amazi ujya ukumva ngo pa kuko abahurira muri ka kazu k'amazi agapfumuka nijoro niho rero urumva tuvugane zananze Kigali nokia mugore beza bagore beza imwe bitaga ngo ni bagore beza zira zose zantanze Kigali nazitanze Kigali urumva rero ndi zamani ubwo zitanze babonaga kwitunga ari inzozi sha yo narayisengeze kugira ngo mbone telefone bagore beza nagiye mu butayu njya mu buvumo nkajya mbwira Imana ntari ko mana kuko wankoreye igitangaza umuntu arayingurira
umuntu yamesheje umugisha itangurira telefone noki abagore beza ajya Dubai angurira na makostima abiri yamaboko yamakota bafite amaboko aciriye hano ninkwito numukandara yazo muri ayo mezi narabwirije mu matoro ya DPR umuriro uraka nkajya amagara nti nimubanze murebe ukonsa nuko nambaye telefone bagore beza rero wayikubitaga ahangaha mu kibusheti kinini wabwiriza abantu bayireba ukajya uyikora ati mwabonye ko Imana itanga na telefone cya none ubu ushyize telefone ku mukandara umva waba ugaragaje ubuturage buri hasi y'ubuturage ugaragaje hamwe tuvukirana simbizi byaterwa naho uvuka iwacu ibyo ntibiha hanyuma rero reka dutangire ikiganiro dusengana n'abadukurikiye kugira ngo iki kiganiro kize kubaka cyangwa se kize kugira bamwe kibera umugisha ntagira abo tuza gukomeretsa nyagasani Imana iri mu ijuru ku mugisha ikiganiro tugiye gukora imbaraga z'umwuka wera amavuta ubusobanuzi bwiza kuganira kwiza no gufashwa be muri iki kiganiro mu izina rya Yesu amen amen mama ize kutuba hafi yego ari je ngere yagurutse ishize hafi nyine kuba hafi iyo uyitaye na iraguta je ngere yangatangira isoni rero buri sijyanye niki sijyanye niki kiri soni sijyanye niki Urebese nyine buri yagira hahise he. Imana cyiza cyayo ntabwo iturebera hahise. Ahubwo iturebera ahagezweho. Imana iturebera ahagezweho ntabwo iturebera hahise. Iturebera hahise rero yagiye twambura icyizere. Ubwo nyine kuturebera hahise mu byaha twahisemo n'amateka. Imana ibarurira abantu aho bageze. Ibarurira abantu aho bageze. Ntigira inzigo, ntigira inzika. Ntiza n'utuntu ngo ndibutse. Ngo ndibutse cyagi haba wibye ndibutse cyagi ubwo wasambanye. Ndibutse ya manyanga yawe. Yikuba barira bisi. Hanyuma rigahita kureba aho ugeze. Ubiri kundeberaho nicaye. Ni ndebera mu byejo nakoze. Ntagimeze nkatwe. Nimko mumeze nyine niko mwarimwe nyine muhora n'inzigo muhora n'inzika muhora n'inzangano muhora n'amatiku muhora n'amashari muhora n'utugambo muhora na gusebanya muhe pu amacecheti yose iyo rebe ntigiva ngo wawundi uvuka hahandi utuye mu mugi bivuga ati Joseph uri mu mugi ati Joseph uri mu mugi wa Kigali iyo nambutse umupaka ntabwo ibindebera mu Rwanda bivuga ati byo mu Rwanda byaheze reka ndeba aho ubwo yitwara hageze nuko bibara ni nuko yabiteguye nane yagiye yibutsa rya hashize hawe ntabwo mbisi giye wira mu tsindebe ya hashize hanje yamfungira ibirayi ndebera rera hondi Imana mufitanye amateka akomeye kabisa none Basareka turebe rero iyo umuntu avuze ngo ubutumwa bukiza mu ijambo ryaguye umuntu yakumva cyase yakumvise ati ubutumwa bukiza ni ubutumwa buvuga ku rupfu rwa Yesu n'imibabaro ye no kuzuka kwe kuko Paulo yaravuze ngo kuko ntarindi zina twahawe mu isi ijuru tugomba gukirizwamo ukiritse izina rya Yesu numva rero umuntu uvuga ubutumwa ariko agatinya gushyira mu izina rya Yesu wari ubutumwa butakiza umuntu numva umuntu akora ibitangaza ariko kumva ibitangaza akora arabyiyitirira ngo giyewe nkiza abantu nsengera abarwayi bagakira nkora ibitangaza ndahanura ibyo byose uzamenye ko ari ubutumwa butakiza ubutumwa bukiza ni ubuvuga ngo Yesu arakiza Yesu arankoresha akora ibitangaza nibwo butumwa bukiza ubutumwa bukiza ntabwo bwiyitirira imirimo ya Yesu ahubwo bufata ya mirimo yakozwe bukizera ko ari Yesu wayikoreye aho igitangaza cyabereye usanga rero ubutumwa buri kuvuga muri ino minsi ni ubutumwa butakiza umuntu
buvuga umugisha buvuga ko abantu bakora ibitangaza burimwe ibitangaza bya pirate bitari originari mbese byo kwitirira abantu kugira ngo abantu bakore hiti ariko nta kibarimo ubutumwa bukiza rero ni ubutumwa bubuga ku rupfu rwa Yesu Kristo no kuzuka kwe kuko mu muzuko wa Yesu twakiza ibyaha mu muzuko wa Yesu twabonye insinzi mu muzuko wa Yesu abanyabyaha niho bazukira bakabona ubugingo mu muzuko wa Yesu niho harimo byose ubutumwa rero tukwire kubwiriza abantu ni ubutumwa bw'imbabazi zibonerwa muri Kristo Yesu nkuko yavuze ngo umuntu nakuhemukira umubarekarindwi 70 ubutumwa bukiza ni ubutumwa bwo kubwira abantu ku Imana ibabarira ibyaha ku Imana ikiza indwara ariko byose iyo mirimo yose igakorerwa muri Kristo Yesu abantu batayitirira kandi kigaragara nuko abantu igice kinini cy'abantu bakoze b'Imana bari kufata imirimo ya Yesu bakayitirira abenshi gitangaje biyitirira niyo mirimo y'Imana banabeshya abantu habaye mo tekiniko amamugani nkuko mwarimo bigarutseho tekinike nyine abantu bari kuzikora nukora tekinike kugira ngo ugire hiti uzagira hiti ariko hiti yawe izarangira nabe kuko Imana yira kwihorera ugakora ugapanda ukiruka ariko yafunze buriya nta muntu wafungura ntibazakubeshya Imana irafunga tekinike zawe zikanga huko manze hose yakanga aho wanitsi zuba rikanga kuva aho uhinze imvura ntigwe yafunze nta muntu wafungura ariko nanone isaha yayo igeze igiye kuguha umugisha ibintu byose birikora bikagenda neza ni nayo mpamvu mvu rero hadakwiriye kubaho ibintu byo kwiyitirira ibintu ibyo biri kubaho ugasanga abapasteri mu nsengero bari kubikora zitandukanye no mu Rwanda byarahageze byari bigwiriye za Uganda za Nairobi za Tanzania mu bihugu bitandukanye ibugande ho nibyishi Nigeria byo byabaye nk'akazi ikinyoma umurimo w'Imana mu kwiyitirira ibitangaza bya Yesu ikinyoma mu kwiyitirira gukiza kwa Yesu aha abantu bagura imbago mu nsengero abandi bagashyiraho iperereza ry'abasore n'abajeni birirwa mu ngo kubwo ashobora no gukontura bagashakisha irangamuntu yawe banyuze ku mbuga nkoranyambaga bakamenya nyoko kubyara bakamenya so bakamenya umugore wawe bakamenya amazina y'abana bakamenya aho utuye bakamenya aho ukorera bakamenya ibibazo uri mu rugo rwawe bakamenya izina ry'umuturanyi wawe ku rupangu mukurikirana hanyuma bagakora operation zo kurarika abantu baje gusenga mu rusengero bakakurarika ifoto yawe bakaba ifite bakaba bayishyize muri mashini bamara kwishyira kuri mashini ukaza gusenga akaguhagurutsa atumva ko Imana ivuga ati we witwa Rubeli so yitwa gutya umugore wawe witwa gutya mbonye umugore wawe agiye gupfa kandi umugore wawe yitwa gutya ndetse ugiye kumwica ni umuturanyi wawe utuye aha naha mu kagara kanaka mu nzu yawe imeze gutya wumvise mu nzu yawe imeze ufite umwana uyu n'uyu agiye gukora gisida ariko ari ibintu afite muri mashini by'iperereza byakozwe n'abantu birirwa baneka mwikaritsiye usanga abapastoro babyubaka bagahenga kandi ndakumenyesha ko urutonde turarufite hano mu mugi rw'abantu bari gukora gutyo ibi mbivuga tubivuga tubizi ko biri kubaho abo rero yasa nyina abandi bagakoma mwashya ati pasteri wacu ni igitangaza n'umuhanuzi ahubwo ari umupagani wujuje ibyangombwa by'ubupagani ari umusatanika ari umwiriminate wumvise mbese nta nubwo wamwita eliminate ntiwamwita n'umusatanike ahubwo nibandi nibandi ningegera nisarigoma kuko ni umwuka wa kibandi wagisarigoma ni umwuka wa kibandi ni umwuka wa tekinike ni tekinike z'amabandi byo ni ugukina urusimbi ni ikibiriti n'ibindi ina kazungu byabi ni ngo akazungu kera nacangaga akazungu narare nzi guca akazungu narare nzi no gukina ikibiriti kuri yabibishaga abantu ikibiriti ukagicamo kabiri ugashyiramo imyambi hamwe ukamufungura ati tombora ati nutombora ndaguha ukamufungura hatariho ntarabukwe ibyo rero nabyo ni ibintu ni umwuka wa kibandi abo rero usanga ikibazo bari muri abo nibo usanga bafite abantu benshi mu nsengero kandi disi haraho nagiye wumvise haraho nagiye kubwiriza ugasanga hicayemo n'abayobozi
ugasanga hicayemo n'abayobozi, hicayemo abapolisi, abasirikare basengeramo, abagore babo mu nzego za leta, umuntu akababesha rwose imyaka 5 bakemera. Ugasanga nibigabo biraho mu rusengero by'ibi ofisiye baba ufisiye umvise baba ufisiye baba sirikare baba polisi abagore babo abakozi babo bamama babo umutipe yarubatse urwego rwo kubabesha kandi muri bwa bwenge bize ku makosi batanavumbura ko umuntu ari umunyamanyanga bose ujya kubwiriza yo kandi ubizi ko umuntu ari umunyamanyanga kubera iki kiwe nyine njya kubwiriza yo nomboye nkabona aho mbwiriza mvuga kuri kwanje nkigendera gusenya sisitemu y'umuntu uri jewe nabibona kuko ndi umunyamwuka ariko bashobora kutabibona ega ubuhanuzi nabwo ivuga butumwa hari igihe umuntu aba yarubatse urwego abantu bamubona nk'umukozi w'Imana kubujwa n'amanyanga yakora n'ibindi yakora bitakumvikana imbere y'abantu n'urwo rwego yubatse nyine rwuko ari umuntu nyine uraho ukora ibitangaza ukoreshwa ibitangaza kubujwa utabivugura utagira kubigenza abantu badukurikiye bari kumva kino kiganiro uko byagenda kose nimba navuga ko kiza kubafasha simbizi nimba hari waza gufashwa nacyo umuntu udukurikiye bene nk'uwo muntu wamubwirwa n'iki wabwirwa n'iki abakora batyo twese ntabwo twaba abanyamwuka birumvikana ariko reka tugenzuze n'umubiri uwo muntu wamubwirwa n'iki ega wumvise ese kugira ngo umwuka wera amanuke mu materaniro Imana igiye kuvugana nawe ikubwire nomero yawe yiranga muntu umwuka wera yabahishuye nomero yawe yiranga muntu kugira ngo imariki ngaho usobanurire ngo wewe witwa Rubera guhagurukije mu rusengero nomero yawe ni iyi n'iyi telefone yawe ni iyi n'iyi akagarutuyemo naka numwirondoro se wo kwa fere sociale mu murenge ugiye gusaba ibyangombwa Imana ntabwo ivuga gutyo ntikora gutyo ayo ni amaranga mutima y'abantu uro ntiwapfa ku ntiwapfa kumumenya abo bahora bahanura bimwe ibitangaza biba mu rusengero rwabo biba ari bimwe n'ubuhanuzi bahora na bugenda mu cyerekezo kimwe abo ngaba Imana yabo bakorera ntigirakara ntigirakara ntivuga ibibi ivuga ibyiza kandi hari igihe Imana ivuga ibibi hari Imana ivuga ibibi kuko Yesaya ntabwo ariyo Nehemia Yeremia hari igihe yasaba ngo igikombe kizuzuzwa ahagoramye hazagororoka ariko hari naho umuhanuzi anura ati nimwanga kwihana inkota y'Uwiteka izabajya abo bahanuzi ntabwo bavuga ibyaha nushaka kugira abagore 5 barakubwira ko nta kibazo bitakubuza ijuru nushaka kugira abagore 12 barakubwira ko kunywa inzoga nta kibazo kunywa ibitanyobwa nta kibazo kujya muri kadaraka ukabyina nta kibazo kwambara ubusa kwihindura uko ushaka ibyo nyine bafite ubuhanuzi nyine bujyanye n'ibyo bajyana Imana yabo ntiyihanisha ibyaha Imana yabo ntiyihanisha ibyaha ntifuhira ibyaha ntigira gute ntirwanya ubusambanye ntirwanya ubusinzi ntirwanya ubuhehesi ntirwanya kwiba wumvise ivuga umugisha ivuga visa ivuga amafaranga ivuga amamodoka ivuga amakamyo ivuga inganda ivuga indege ntivuga kwihana ntivuga kwihana ikindi kizakura kizaranga sibyo imbaraga z'umwuka zihakorera imbaraga z'umwuka bira zihakorera ziba zikorera mu ntoke zabo bafite imbaraga gutunga urutoke ukitura hasi afite uburyo gira karenge gutya akanyeganyeza karenge ukagwaho yerekeje karenge afite imbaraga wumvise bafite imbaraga imbaraga z'Imana yabo zibatura hasi bakaruka mu rusengero bakanyara mu rusengero bakazigaraguramwo wumvise umugabo aza gusenga yambaye ikote bakamutunga urutoki akikubita hasi akinyarira mu rusengero bakamutwikira nk'intumbi kandi ari muzima imbere y'umugore n'abana izo aho rero ntabwo ari byo Imana rero nyamana ntitura abantu hasi ntigaragura abagabo bambaye amakoti umwuka we iyo wambaye ikoti white nziza y'umweru Imana imenya ko umwuka amenya ko wambaye ikoti iyo wambaye umushanana amenya ko wambaye umushara kuko Yesu yaravuze ngo ni umwuka w'ubwenge
n'umwuka w'ubwenge n'umwuka w'ubuhanga n'umwuka w'imbaraga n'umwuka wera nk'amazi umwuka wera nk'umuriro wumvise n'umwuka wo kuginama ha n'umwuka w'imbaraga urumva ayo namazina ya mwuka wera mwuka wera rero nk'umwuka w'ubwenge ntabwo atura abantu hasi ngo abagaraguri hasi gutya ha n'umwuka ufuha n'umwuka ufuha ha urusengero uzabamo imyaka igashira ari ibira ari tatari n'itanu utarumvise umwuka fuha umwuka fuha hari igihe umuntu umwuka wera manuka mu rusengero wumvise akavuga ati nimwiha n'ibyaha byanyu ubusambanyi bwanyu bwarazamutse bugera imbere yanye nimureke nimureke ibyaha mu nkorere byaha byanyu byaranukiye bya umwuka kamanuka fuha yihanisha abantu ibyaha ikindi kiranga muri izo nsengero hahanura hahanura umuntu umwe ubifitiye ububasha gusa muri izo nsengero nuhagera nyine ukahicara hahanura profete nyine wabisigiwe nta wundi wahaguruka avuge ko Imana iravuze niwe munyempano wenyine niwe munyabitangaza wenyine niwe munyempano wenyine niwe munyabitangaza wenyine niwe wasizwe wenyine nuwuhanuye unaramutse utangiye kuzuzwa umwuka wera kugira ngo uhanure baragucecekesha arakuzimisha kucya kuzimya agucecekesha kugira ngo utavuga uhereye ku manyanga ye utavuga uhereye ku byaha bye cyangwa se utuzura umwuka yera ugasimbuka ukamwambura ya kompyuta ya mashini iri imbere ye ukasimbuka umwuka yabikora agasimbuka amenya ngo si ibintu birimo hano wirirwa ubeshya abantu usanga ari guhanura wenyine usanga ari uvuga ku rurimi rwe wenyine usanga ari gukora ibitangaza wenyine kandi biraba ngo umwuka wera yaramanutse amanukana n'impano z'ubuyo bwose kandi aho umwuka wera utari abantu bigira ibyigenge ikindi nyine muri izo sengero nyine ni sengero nyine iyo profeta hari baza gusenga kuko basenga profete basenga poso waho basenga profete waho iyadahari ntabwo baza gusenga usanga rero babaza bati yaje gusenga yaragiye iyo yagiye hanze aho za Nigeria kugura ikiro cy'umwuka cyangwa se ayo mavuta bajya kugura abakristo ntibaza gusenga nta wundi bemera babemeru ikindi usanga yarisha ibitekerezo byabo baba bari connection imyuka mibi y'abadayimoni y'abadayimoni kubyo ibyo bavuze nyine baribwiriza abantu bakabona bakora ibintu bagira ngo ni imbaraga z'umwuka yera zibikore ariko ari imbaraga ziri satanike zibibategeka handi umuntu anakubwira ati tanga ibyawe izo sengero zirimo umwuka wa satani wo kwitanga cyane ataru ukagira ngo abantu baratanga kubwo gukunda Imana bagatanga ahubwo kubwitegeko ry'imyuka y'abadayimoni ritari ry'umwuka we gukompeta niba umuntu atanze imodoka n'undi aratanga imodoka niba umuntu atanze amafaranga n'undi aratanga amafaranga kandi uko barushaho batanga nabo niko barushaho binjira mu zindi system nk'uko umwuka duha ubwenge bwo gukura ni nako satana aho umwuka mu bantu bamukorera wo kwinjira mu zindi imbaraga zo gukora ibyo rero birahari uzasanga jyewe nzi ahantu hamwe umuntu yasabye credit ya miliyoni niba ari miliyoni 40 ingahe wumvise ahita agenda ayashyira pasiteri yose ibaze gusaba ideni rya miliyoni 40 ukarisaba bank utanze inzu yawe ugahita ugenda za miliyoni 40 usabye mu credit ugahita ubwira ngo akiri aya mafaranga pasiteri mvuye gusaba credit kandi byaje kurangira atishyuye inzu ye bayitwaye banki yiteje cyamunara ubarangara ku musozi sibyo ubarangara ku musozi ubwo ntabwo ari ubwenge ntabwo ari umwuka yamubwiye ngo nagende atanga inzu yiwe oya umwuka yakwibutsa ko ufite abantu umwuka yakubwira ngo tanga ayo ufite ayo ushoboye ntabwo yakubwira ngo ugende utanga inzu yawe ujye kwangara ujye mu bukode urumva baba barapfuye mu mutwe baba barapfuye mu mutwe kandi abakire bari muri izo nsengero babahanurira buri munsi nashaka hanurira abandi bantu 10 baje gusenga afite iperereza bamuhaye iperereza ariko niba hari ukomeye nawe araza kuguhanurira araza kuguhanurira nuta numara iminsi rero utumva ubuhanuzi neza araza gukoresha ka gatoke kiwe abanza naguture hasi akwereke kuri fake rumvise akwereke kuri fake wigaraguye hasi ayobora ibitekerezo byawe
nubona rero niba uri umugabo waje gusenga utwaye imodoka yawe uri kumwe n'umugore umuntu akagutunga gatokeke agatocyaka nawe ufite urutoki akagutunga gatokeke akakagira buri kakagutunga akagutura hasa akaguhagarara hejuru kamema aba yakweretse kuri umuntu wa fake aba yakweretse kuri umuntu wa fake yagaragura uko ashaka yakwica uko ashaka kandi binkubwira sibyo jewe ntawantura hasa ntawantura hasa nawe ntawagutura hasa kugira ngo aguture hasa aba yarabanje aba uba warabanje kuba konegite nawe kuba konegite nawe ugasa nk'uwizera ibyo avuga cyangwa asaka kwica mu bitekerezo kubyo yashatse kugutura hariya gutura hariya yashaka kugutura hariya akagutura hariya akakwica umuntu rero utunga urutoki umuntu utunga urutoki akitura hasa akigaragura akirukira wumvise umuntu utunga urutoki yambaye ikostimu cyangwa ukoresha agapfusi gutya cyangwa akukuhuke ngo ukamuhuwa akitura hasa kumutegeka ngo natange imodoka yawe cyangwa ngo ugenduza ne miliyoni 5 ahita ajya kuzizana si uzizana ahubwo ni imyuka wamuteyemo imutegeka hanyuma rero abantu ku isi ikintu bameze uretse ngewe n'abandi badukurikiye bakeya abantu benshi bubakiye ku buhanuzi abantu benshi tukubakiwe ngo ejo gutyo abantu benshi ko baraza gushira batyo ko abantu baza mu iyo style bakundwa kurusha abandi bantu bose babaho nyine bibiliya yavuga abantu nibamenye ukuri niko kuzaba batu ibi nkuko satana akora niyaboneka abantu bahaguruka bakavuga ubutumwa bwiza rya jambo wambajije imbere bukiza abantu ubabohora abantu bazagenda babimenye ariko style nyine muri ico kinyoma ubutumwa buravugwa n'umukuri ubutumwa buravugwa kandi imana ntabwo izaziza abantu yuko batamenye ubwo izabasiza yuko bamenye ukuri ntibakumenye ariko mu bifatika byo ubutumwa bukiza abantu ni ubutumwa buvuga ku rupfu rwa Yesu no kuzuka kwe ibyo rero birakorwa mu nsengero nyine harimo amanyanga meshi n'ibintu byinshi by'ubuyobe ndese niwumvise muri Tanzania ni muri Kenya uwajyanye abantu mu ishyamba akabwira ati mwebwe murasenga kugeza ubwo bapfuye n'ubu ntibaramenya niba barishwe no gusenga niba ari inzara yabishe niba ari biki noneho agashyira na style zo kubahamba ubu ntabwo ubu ibintu byose ni ukugira ubwenge ukabireba kuko rero ntabwo ari muri Kenya gusa bizaba n'ahandi bizaba hagenda hatandukanye birasaba ko abantu bamenye ubwenge nibyo gusenga bakamenya ubwenge umuntu akubwira ati nateguye amateraniro y'iminsi 70 wumvise 70 kuva ku wa mbere kugera ku wa gatandatu iminsi 70 irangira abantu bicaye mu rusengero banza ucungurebe wenda mu Rwanda rwacu biragoye kuko ibintu by'amadini ubona ko babishyizemo imbaraga inzego ziperereza zibikoraho sinanakanya ko amateraniro y'iminsi 70 atabaho ariko banza urebe mu minsi 70 hazapfa ibiki mu rugo nzakiza ibiki hazapfa ibiki hateguye amateraniro y'iminsi 40 si ngombwa kusenga 40 wasenga iyo ushoboye ukanakora ibindi bikwiriye kuko byanze bikunze ni ngombwa ko abantu bagomba kugira ubwenge kuko hari abantu ushobora guhamagara iminsi 70 mu rusengero bakaboneka hari n'abandi bari mu kazi kandi ukumva yuko gusenga bizakuryohera igihe ufite akazi ufite business niwica gahunda z'akazi rero ngo wagiye mu masengesho bakakwirukana uzahindura amasengesho wasenga gutangire kubwira Imana ngo mana mpakazi kandi wamaze kwica akazi nayikwihorere usanga ibyari umwuka bibaye umubiri si ibyo rero ibyo nabyo rero biraza bigaherekezwa n'ishyari nawe wangiriye mpagashyari ubonye namba agafeto keza ntiwabimbye ya wagerageje nashatse kubivuga mbona twinjiye mu kiganiro kuva wabaho kuva wabaho waguza agasipirisi keza ubundi wa YouTube yarahimbye muri iyi minsi ndabibona ipataro ni zimwe sa sogokuru wawe wame yani ipataro wagerageje ukurikije hano Imana igukunda twikomereze rero kugira ngo rero abakozi nakanyuzemo kugira ngo turuhuke mu mutwe hanyuma rero dukurikije rero nanone kugira ngo
kugira ngo ububyutse bubeho ibyo byose bizamarwa n'ububyutse iyo ububyutse bwaje mu gihugu abantu barakira abantu bakabohuka imbaraga z'Imana zimira imbaraga za Satani ikibazo nuko ibyo byose bishobora gukorwa nta bubyutse buri mu gihugu ububyutse buba ku muntu ububyutse bukaba ahantu n'ububyutse bukaba ku musozi na ahantu hatatu haba ububyutse ububyutse buba ku muntu umuntu umwe Eliya yagize ububyutse ububyutse bwanduze Elisa Elisa bwanduze Isirayeli ububyutse bwabaga ku misozi y'abahanuzi za Igirugari za Beteri ku misozi y'abahanuzi sibyo ububyutse nanone Imana ikabuzana ahantu ikeneye nko kwakorera kugira ngo ukize abantu yakorere ibitangaza ihubaka inzu yayo iyo ububyutse rero bwaje mwitorero umwuka w'Imana witandukanya n'umwuka wa Satani Satani arahunga kirukanka imbaraga mwitorero haboneka abanyamasengesho bagasenga igicu cy'umwijima kikavaho imbaraga z'Imana zigakora ku mugaragaro kugira ngo imbaraga z'Imana zikore ku mugaragaro rero mwitorero nuko haboneka igicaniro cyo gusenga abantu bakiyiriza ubusa abantu bakiyiriza ubusa bagahimbaza Imana bakatura ibyaha biragoye rero kuko muri aya matorero nyine ari gukorerwa mu ibyo tibamo abantu nibiyiriza ubusa pastoro cyangwa profeta abwira abantu ngo dufite amasengesho y'iminsi 40 bajya saa 6 bajya na nimugoroba bakababwira ati dufite amasengesho y'iminsi 70 bajya saa 6 bajya na nimugoroba boshi abayihaji n'abahaji ati n'abamisirima muri rusange ntabwo araya abakristo amasengesho y'abakristo ni ukwiyiriza ubusa bakareka kurya bakareka kunywa bakifungirana buri muntu wese ku cyiciro cye atageze ku rwego yapfa ugafata iminsi itatu ukabanga iyi minsi itatu usinyiga sinywa ukiriza ubusa usaba umwuka wira usaba ububyutse usengera iminsi yawe ukiriza iminsi irindwi buri wese ku rugero ashoboye kwiyirizaho akora amasengesho aho abasha kugarukira ubuzima bw'umubiri ushobora kugarukira kugira ngo adapfa ayo masengesho rero ikindi kiza n'ububyutse ni ukwatura ibyaha izo nsengero ntibatura ibyaha imyaka 5 ishira nta uravaga Imana imbabarire gusambana Imana imbabarire natwaye umugore w'abandi ahari ibyaha rero umwuka wera ntagira gute nta hakorera ahubwo akorera izo za technique zose twavuze kwangiza ikimurimo busanzwe urukumva nimba umuntu atanze amafaranga kugira ngo yikonegite nabo banyabitangaza babapfuye ibya bindi yatangiye ntibigerweho muri rusange abakozi b'Imana araza kubashyira mu gatebo kamwe ntacyo biraza kwangiza kwa nyine nubundi abakozi b'Imana babashyira mu gatebo kamwe ariko tuzatandukanira ku mikorere hari insengero zirimo umwuka wera yo manyanga utayajyanamo hari nabakozi b'Imana batakura yo manyanga cyane cyane ko bayarwanya batanayemera ahubwo abantu bazabi ni nka YouTube nyine kuri YouTube yavugaho beshi ariko buri wese arubanura ibyo yumva uwo yumva bajyanye kimwe mu cyerekezo kiwe kugira ngo abashe kubaka ibyo ashaka kubaka icyo rero dushobora kuvuga umwuka naza biravaga umwuka naza azatsinda bisi abemeza iby'ibyaha byabo iby'ibyaha byabo niba uri mu rusengero se abantu batajya bihana batavuga kubyaha wabuhari ubundi ukora iki niba waramaze kubona wumvise ni egaburi abanyamwuka no mu rusengero nabo baba babibona ariko bakaburaho bahira baba babibona mu nzozi barota baba babibona mu iyerekwa baba babyumva hari n'urusengero uhagaramo wajya kubwiriza ukumva uhagaze nko mu irimbi baguha mikorofone ukumva ikirere kirafunze waterahera ukumva ikirere kirafunze ukumva winjiye ahantu mu yindi y'ibyaha hatari mu mwuka wira hari naho uhagarara wajya kubwiriza ukumva ikirere kirafungutse amavuta akamanuka kuko hari abanyamasengesho basenze ikirere cyafungutse hari konegisiyo y'Imana hari ibyishimo by'ijuru ibyo rero byose abanyamwuka barabimenya icyo twavuga rero ni kimwe nuko nyine byanze bikunze Imana yavuze ko mu Rwanda hazaba ububyutse ubwo bubyutse ni bumanuka rero imbaraga z'Imana zizamanuka hanyuma zitsinda imbaraga za Satani abantu bamenye Imana nyamana n'ibitangaza by'Imana abantu rero bakwiriye kuvuga ubutumwa nyine bubwiriza abantu ubutumwa bushishikariza abantu kwihana bumanura imbaraga z'umwuka rero abantu bagakira kandi ikindi twabwira abantu nshuti yanjye nkatwe twabonye Imana ikora tubona imbaraga z'Imana tubona Imana ikora nta bindi twakwikonegitamo jyewe nabonye ubugi indwara zikira
abantu bakakira diabete, abantu bagakira kanseri, abantu bagakira senezite, abantu amaboko yahengamye umvise akabohoka, inyonjo zikava kuba. Ibyo ni ibintu nabonye n'amaso yanjye Imana yankurishije. Nabonye ubujye abantu bihana mu rusengero, nyoboye ibyumba by'amasenge, umuntu agahaguruka ati Imana imbabarire natwaye umugore w'abandi, ati nshubije umugore w'abandi subiranye n'umugore wanjye. Undi agahaguruka ati madati imbabarira naguciye inyuma nakoze ibyaha ibi n'ibi sinzongera. Nta umukoze hari kurira ibimyira bimanuka bikozwe n'imbaraga z'Imana. Nabonye abantu bihana bakatura ibyaha, bamara kwatura ibyaha imbaraga z'umwuka wera zikamanuka, abantu bakabatizwa mu mwuka wera, nayoboye amateraniro ahantu habaga abasirikare ba Kakigali kera hakiri inkambi, habatizwa abantu 70 buzuzwa umwuka wera ibitangaza biraba. Nabonye nkora ibitanga ibiterane indwara zirakira ibitangaza biraba mu izina rya Yesu, kandi sinakwiyitirira ibitangaza mu masitade n'ahantu hatandukanye. Ibyo byose rero bigaragara yuko abantu bafunze umwuka w'Imana. Niba Imana yarigeze kugukoresha igitangaza ukishyura umuntu akaza akihindura ko yakize wamwishyuye, cyangwa ugakoresha ibintu biri tekinike kugira ngo ubeke kuri social media, kuri YouTube yanyu urusengero cyangwa ahandi gukora ibitangaza utarabigo ari umuntu wishyuye, uzarinda upfa umwuka wera atongeye kugukorera mu ibitangaza. Kuko biravanga yo dayimoni avuye mu muntu akagenda, iyo agarutse agasanga hakubuye azana izindi dayimoni zirindwi. Ntabwo uwo waba warasogongeye nk'uko yako yavuze ngo niba warasogongeye ukamenya kumwuka ko Yesu agira neza ngo mwegere, niwe buye ryanzwe n'abubase, abamwizeye ryabayibuye rikomeza imfuruka. Ntabwo waba rero warabonye ibitangaza bya Yesu ngo nurangize ujye kwikonegita mu yindi myuka y'ibitangaza. Imana itankoresheje ibitangaza, nabwiriza ngahanura ubw'Imana impaye, ariko ntabwo jyewe nabwira umuntu ngo nguze ucumbagira wereke abantu ko wakize, ugende unekere uyu naka aho atuye n'ibyo acuruza n'ibyo aribyo, genda unekere ibibazo umuntu afite nurangize uze nkubwire. Uze nkubwire. Imana iravuga Rubeli, sibyo? Bimwe mu bintu bya mbere Imana yankoresheje byantangaje cyane. Jyewe nahamagawe n'umugore uri mu Bwongereza, nibereye no mu mujyi ntari mu masengesho. Ibi mvuga ni ukuri kandi mbivugiye kuri cyane. Umudamu yari ari kurira marira y'ikinyoma ababaje cyane. Yarambwiye ngo yagiye kwa muganga agiye kubyara, sibyo? Ngo umudogiteri wamukurikiranaga yamubwiye yuko atwita abana babiri. Agiye kwa muganga agiye kubyara ngo bamubwira ko umwana umwe afite ibiro 3 n'amagarama 700, ngo kundi mwana ngo afite ikiro n'amagarama 700. Ni umudamu wampamagaye ndi mu mujyi ngo ikiro n'amagarama 700, ngo kandi dogiteri amubwiye ko agiye kumubaga akamubyaza, ngo nibura amahirwe afite, ngo afite amahirwe yuko umwana ushobora kubaho ari ufite ikiro n'amagarama 700. Ngundara naniwe cyane navuka arahita apfa. Umudamu arampamagara mu Bwongereza, arampamagara ati gende mu Bwongereza, ndi mu mujyi rwose nicariye ahantu. Umwuka wera hagarara imbere yanjye, avugana nanjye, ndamubwira ngo mada, kuva ku badogiteri bagupimye kugera kuri iyi saha ugiye kubyara, Imana imbwiye yuko bakubeshye. Mu nda harimo umwana w'umuhungu afite ibiro 3 wumvise n'amagarama 700, kandi uraza kumubyara neza kandi ntabwo azapfa. Mudama avuze indura ararira, ampa abantu bamuherekeje mu modoka tumvugana nabo. Ageze kwa muganga byara umwana umwe w'ibiro 3 n'amagarama 700 w'umuhungu. Imana ntiyaba yaraguhishuriye umuntu uri mu Bwongereza n'akantu gatoya mvuze mu by'Imana yakoze, wumvise ngo nurangize ujye gutira ibintu. Nta bindi bimenyetso dutira, twebwe twarahanuye ibintu birasohora, wumvise? Twarahanuye ibintu akakanwa, wumvise? Nirukanye abadayimoni mu bantu, nkabwira dayimoni ngo ndagutwise subira aho wavuye, ikabwejagura ikiruka. Nta muti, nta rushinge, nta amazi, nta byatsi, nagiye akakanwa, wumvise? Ibi biganza byanjye byuzuye amavuta, nabirambitse ku basazi barakira. Jinyanzi Butari, ubaze nakoze igiterane, umusazi w'umukobwa araza yambaye ubusa habe n'ikariso, atera amabuye igiterane kiriruka, ndambura ibiganza nabwira ngo ndagutegetse mu izina rya Yesu ngwino mu giterane, amanukana umufuka w'amabuye araza yicara ku ruhimbi mukenyezi igitenge, ndabwiriza ndangije kubwiriza ndamusengera arakira. Ni umukristo muri ADEPR ubu yararongowe umusazi. Baza umudamu umuvuga butumwa mfite mama Jimmy,
uzamushaka guha ubuhamya yari umusazi za Kimironko agenda na mabuye umvise twarahuye ndamutekeka nguhereye umunsi ntuzongera kugenda na mabuye numugore ubu ngubu arakijijwe numuvuga butumwa numuntu utambira imana umwuka wera kamanuka izo mbaraga twabonye nabonye ndambika ibiganza ku ngumba zitabyara zitabyara abagore barabyara jya kugikongora abagore 18 babyariye umunsi umwe abana babita yongwe mbahamagaye mu giterane mbahereza abana mbahereza abana mbwira abakristo ngo buri muntu wese afite umwana nahereze umwe muri aba bagore 18 abagore babyarira rimwe abana babita bayongwe ibyo bitangaza twabonye imana ikora uhamagara abantu 20 barwaba dayimoni wabarambikaho ibiganza dayimoni zikabwejagurira icyarimwe zigasakuza ngo turapfuye umuntu akabohoka agakira ku kanya ha no bidakozwe nandi manyanga he none sizo mbaraga nabonye ndaza gutega nge Nigeria Nigeria hari abapasteri babapfumu bakorana na satani bakorana n'abazimu bafite abazimu ugende ukinjira mu mazu yabo bakagutongeramo no mu nsengero zabo bakaguha imyuka y'ibiro bakaguha izindi technique ziri satanique waza na ukaza ufite uburenganzira gutinya umuntu kubwira ngo gye nagiye gushaka umupastor muri Nigeria aza kunyimika abo baprofeta nakubwira ngo nimiswe n'umuntu wo muri Nigeria ha nibivuze ko muri Nigeria atari torero ry'Imana atari nabazimu ariko se uva mu Rwanda n'intumwa na ba apostle na ba bishop turi mu Rwanda ukajya gushaka bakwimika muri Nigeria za Central Africa zahe mu bindi bihugu ino mu Rwanda nta hemberi hari cyangwa nta biganza by'abakozi y'Imana wagiye kwimikwa niwe wikonegitaho nyine kugira ngo aguhe kuri ya myuka yiwe kandi kibyawe n'umwuka n'umwuka n'ikibyawe na satani ni satani ni satani nsozo ikiganiro impamvu nateguye kino kiganiro umuntu wabyutse anyandikira ari mu United States of America arambwira ati Carlos na Ezekiel ti buriya nabakozi b'Imana ndamwira nti se kubereke umugenzi w'abakozi ubukwe nkaho batakamushyigikiye bari gushyira ibya hanze ati ngaho batuzanye ngo ama video ngo bana bari kubyina ati kubyina si bisanzwe kwera iki mu rugukora mutyo abantu bo mu murimo tekwerekana message ya mpaye mu Rwanda nta mukozi w'Imana ukihari urukumva iyo system yakuntu imeze kubera abo bantu babiri gusa urumva uko twamenya wenda na message tutayigiyemo ejo nakurikiye n'ikiganiro cya Ezekiel yagiyeyo ngo gusaba imbabazi ahubwo nkabona byabaye impaka ndende n'induru no gusebanya none se umuntu ajya gusaba undi imbabazi hejuru y'imbabazi ugatangira ugasebya uwo wagiye gusaba imbabazi yagiye kumusaba imbabazi ariko akajya musebya ngo yagiye gusenga ngo akabona ngo bamugiye basohora mu nsengero Boazi ngo ibiki n'ibiki biriya ni ibintu ega iki kibuga abantu bazirangiza sibyo iki kibuga abantu batahamagawe n'Imana bazirangiza bazivanga birangiza ureze kere yaje ari umuhanuzi ahanura kerekana iby'ibigori akajya mu butaya gahanura ahashingiye canu rero ntabwo yabaye niba ari umunyamakuru niba tuza kumufata nk'umunyamakuru ntabwo tubizi niba tuza kumufata nk'umunyamasengesho nitumuze niba tuza kumufata nk'umusesenguzi ntabwo nitubizi niba tuza kumufata nk'umunyamagambo nabwo nitumuze sibyo ubundi aba bahungu bavuka mu itororo ryiza rya ADEPR ryarizwe wumvise ADEPR yabahamagaye ikabashyira ku murongo ikabatenga cyangwa ikabahugura kimwe muri bo bakajya ku murongo abakristo ba ADEPR bari gusebanya kuri YouTube bari kuzana ibintu by'amagambo ataryoheye isi n'amahanga ADEPR nibahugure cyangwa se ibacyaye cyangwa itangaze yuko ari abantu bari kuri YouTube gusa iyo waje kuri YouTube uri umuhanuzi urakomeza ugahanura iyo waje ubwira abantu ngo ayidigire mini digi urakomeza ukabwira ngo abantu ayidigire mini digi gukira ni nonaha kubohoka ni nonaha gutanga ituro ni nonaha kuva mu byaha ni nonaha kuzura umwuka ni nona kwivangira rero ni iki ni ukuva mu murongo wishyizemo wari urimo abantu bakumenyereyemo ukajya ku murongo abo ba Karosi niko bari bameze Karosi ni umuntu uyobora icyumba cy'amasengesho yahobora icyumba cy'amasengesho abantu bakaza gusenga bakabohoka bagakira bagakizwa ariko ejo bundi twagiye kubona tunatangiye kwadukana ibintu byo kuba umusesenguzi no kujya mu bindi no gukompeta n'abandi n'ibyabaye yasubiye mu cyumba cy'amasengesho mu cyahafi hamwe asengera agahamagara abantu akababwiriza byaba na ngombwa akazashinga itororo bikamenyekana ariko akava muri ibyo bintu none se ubutumwa bafite Imana yabatumye kumenya ba Imana yabatumye ntabwo bisabaga ubuganga ngo bamenye utwite n'udatwite
nta nubwo bize ubusesenguzi umvise ntivuze ko umuntu atatanga ibitekerezo byiwe ariko biriya nukwitesha agaciro bikwizimya kuko iki kibuga nicyo kibatunze iki kibuga nicyo abantu babaziho ha iki kibuga niyo business bafite umvise bafite niho bakorera ibikorwa byabo bya buri munsi bikwizimya rero birya rero ntabwo ari byo nta nubwo ari kuri abasaba imbabazi iyo umuntu agiye gusaba imbabazi ufunga umunwa ntabwo onye ngo ariko ngo ndagusaba imbabazi ngo nugume umvugisha ngo ndavuga na bya bindi na bya bindi na bya bindi yewe biriya mbona byarambabaje cyane byarambabaje cyane ariko mbirebye mu mwuka mbona ko Boaz azakomera mbona ko Boaz azakomera buriya iyo ukoze iyo Imana igukoreye igitangaza abantu bagasakuza iyo bukeye Imana igukorera n'ikindi ahubwo nawe icyo namubwira sibyo niyuba ku rugo n'umugore we ategura ubwo ashobora gukora ibiganiro neza agabanye social media sibyo kuko yaba ari Ezekiel Boaz Boaz nta musada akeneye kuri Ezekiel nta na musada akeneye kuri Karusi musada yikeneye ku mana ye ari nawe yamukoreye ubukwe no ku nshuti ziwe zimukunda zimwumva nababarire Ezekiel na Karusi baba musayimba basi kumunwa cyangwa atari zo kumunwa na narenga ibyo ngibyo ikindi najere social media iwe mu rugo kugira ngo bitaza kugaragara umugore we ari gusakuza kuri social media arakaye cyangwa se nawe arakaye kuko abanyamakuru ntabwo nange iyo domaine yitangaza makuru nyirimo ariko ntabwo abanyamakuru bagutega umutego umwe ugahita urangira nagabanye rero batazamutega umutego rimwe gusa akarangira nta nubwo ari ngombwa ko abantu bose bazashaka ikiganiro kwa Boaz azaba hakaribu mu nzu ye ntiyongere guha abantu karibu mu rugo rw'uye rw'abageni ngo hirirwe kamera uri kubyumva Boaz mu rugo rwawe rw'abageni kwirirwa kamera z'abanyamakuru ntabwo biryoshye ahubwo nagire gute niba arashaka kujya gutanga ikiganiro kuko azi kuvuga araryoshye nakora ibiganiro byiwe ku giti kiwe n'umugore wiwe ninza kubona na nomero ye nta nomero ye ngira ndaza kumuhamagara mbimusabe cyese ku kiganiro nabwo ashobora kuza na sohoke n'umugore we bajye gukora ibiganiro nibiba ngombwa cyangwa agende wenyine yo gushyira umugore muri social media ariko iyo mu rugo gufungurira itangazamakuru ikinyamakuru imwe bakatera kamera ubwo rugo ntabwo rwazakomera ndatanga urugero sibyo nirirwa muri social media ariko ntabwo urabona umugore wanje muri social media yaguha ikiganiro yabishatse nubwo namubwira ngo kora ikiganiro ntabwo yabyemera dufite ikigo cy'itangazamakuru wari bwabone madamu wanje muri televiziyo ntabwo rero wakuba ku mugore w'umugeni nawe w'umugeni muri social media nabireke ntabigabanye yuzura umwuka wirasohoka ajye kuvuga imana ajye kubwiriza ahubwo ajye mu matorero ya DPR yamukize mu byumba by'amasengesha bwirize akore nibiganiro bye kuri YouTube nibiba na ngombwa nashinge YouTube yiwe ayizamure cyangwa se ajye guhanura saba imana ibindi ariko asohora itangazamakuru n'amakamera iwe mu rugo rwiza bavuga ko ubu Karose na Zekiri bamufite ishyari ni ishyari ry'umugore bashaka kujyana ubundi ishyari rya barishingiye ntabwo mbize Zekiri ntabwo afite ishyari kuko ntabwo ari indaya ry'umugore na Karose afite urugo rwe bose ntabwo ari indaya nta nubwo nahamya ko ari ishyari ahubwo nyine hari igihe abantu bashuhira mu kuvuga bakavuga ibyo batazagarura bariya bashuhiye kuvuga bashuhira gukora komanteri ku buzima bw'abantu kandi bitari ngombwa basoreka dusoze ikiganiro cyacu ariko tusoza tugana ku musozo w'ikiganiro muri ibyo bintu byose twaganiriye yereka dufate umwanzuro wabyo utanga inama kuri ibyo byose dusoze umwanzuro ni inama dutanga kuri ibyo byose abantu nibasenge yabakira cy'abahanuzi yabakwiki dusorejeho kawera naza azatsinda bisa bimeze iby'ibyaha byabo sibyo hanyuma ese yaravuze ngo mushakishe uburyo mwamenya ibyo umwami Imana ashaka wumvise Paulo nawe arabivuga abantu rero nibacunguza uburyo umwete Mateo 24 hazabaho ibihe bibi abahanuzi b'ibinyoma ibintu bitandukanye bizaho igice cyose ngo ibyo byose nimubona ibyo muzararame murebe mu ijuru dusenga Imana nyagasani Imana iri mu ijuru turasengeye iki kiganiro tugize kugira ngo umuntu wese uzacyumva agire icyo yunguka n'icyo akuramo mu izina rya Yesu amen 0788541118 Murakoze cyane ndabashimiye Imana ibahe umugisha n'ababadukurikiye Imana ibahe umugisha cyane barakoze